nitwa Nsabimana Etienne. Etienne niki bavuga ku mikirize y'urubanza? Ba mikirize y'urubanza uruhande rumwe ibihano bahawe turabyishimiye. Kuba bakatiwe burundu turabyishimiye uruhande rumwe. Ariko nubyo kubera ko tubyishimiye iwacu baramwishe harapfa ubundi iyo nuko leta yakuyeho igihano cy'urupfu. Nuko igihano cy'urupfu cyavuyeho ubundi byakagombye kuba ngombwa ko nabo babazana hano mu rubuga. Uko bakareba uburyo bishe uriya muvandimwe Kariste bakareba ko nabo yarafite umubiri nk'abandi. Bakabona ububabare yagize mu rupfu bamwishe. Bakabona ko byari ngombwa ko mbese babasha kubazwa icyaha bakoze. Nuko iki gihano cy'urupfu leta yagikuyeho. Bundi yeze kubitara gikuyeho. Tubiba bidushimishije nabo iyo babasha kuba babishe nk'uko nabo bamwishe. Bakamuduka gakeye byaba byo ariko kuba cyaravuyeho ntago twahindura ibyo leta yashyizeho. Byo ntago twabihindura ndetse ikigeretseho nuko natwe turi abakristo ntago twabasha kuzana ikintu cyo kuvuga ngo turihorera ntago byabaho. Ariko mu by'ukuri uko bamu buryo barukasemo igihano bahawe ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye nacyo turakishimiye. Ahandi mwavuga ni hehe? Ahandi twavuga ni ku kintu cya mama wa Shanita ari we nyirakuru wabari abana ari we nyirabukwe wa nyakwigendera. Biratubabaje cyane kuba nyirabukwe wa nyakwigendera akiri hanze atarashyikirizwa amaboko y'ubutabera ngo abashe gukurikiranwaho icyaha yakoze. Kuko ibi bintu bitegurwa nawe yari abiziho, byateguriwe muri sari we, imigambi yose yari ayizi, ingamba zose bari bazizi. Kuba iki kintu atabasha gushyikirizwa amaboko y'ubutabera ngo abazwe icyaha yaba yarakoze ni ibintu bitubabaje cyane. Na n'uyu munsi twumva neza ko yakagombye gukurikiranwa akabazwa icyaha yakoze, akabazwa icyo kintu, kuko ibintu byose nabo barabiziho. Ntago kuba wenda se bitagaragara ko yafashe icyuma ngo ajye kwicinya kwigendera ntibivuze ko iyi migambi atarayizi. Byarateguwe, bitegurirwa muri sari we, ntago inama zigeze zitegurwa adahari. Twumva rero nk'umuvandimwe wacu Ndahimana Kariste babashije kwica bakagombye kubibazwa rwose kabisa, nawe yakagombye kwinjira muri dosiye nk'abana be bahagazemo akayibazwa neza akayiryozwa, kuko kuba kiri hanze biratubangamiye. Murakoze cyane. Wowe upfana iki na nyakwigendera? Ndi murumuna we. Uri murumuna wa nyakwigendera? Yes. Yego. Navuye abana ko mdebe ko muri batatu ku bintu bijyanye n'indishyi z'akababaro bavuze kubana ntago twa nabyo ntago twabyakiriye neza ntago byadushimishije. Yes, twa ntago twabyadushimishije ntago indishyi zakagombye kuba ziriya. Twifuzaga bakagombye kubara, kuko icya mbere umuntu uwo bishe yari umuntu wishoboye, icyo ni icya mbere. Icya kabiri hari umumaro utandukanye, abana bari bamukimukeneye ibintu byinshi, natwe nk'umuryango twari tukimukeneye, nk'abavandimwe be twari tukimukeneye. Ariko birangiye bamuvukije ubuzima, ntago bikubaho ziramiriye biriya bintu indishyi z'akabaro bagiye bagena ababyeyi miliyoni zinga, abavandimwe ngo miliyoni imwe n'igice, miliyoni imwe n'igice. Ntago bidushimishije, ntabwo byadushimishije. Bakagombye byibuze kugena igenagaciro, icya mbere bakareberaho akazi yakoraga. Ndahimana yahembwaga amafaranga menshi. Yakoraga he? Yakoraga muri Rayon Contractors. Ni ukuvuga ngo yahembwagamo amafaranga menshi. Ni ukuvuga ngo icyo nacyo bakagombye kukigendera, bakagendera ku mushahara ndetse bakagendera no ku byo yagombaga kuba yamarira urubyaro yabyaye ndetse n'umuryango muri rusange. Yes, ariko uburyo babyanze ntabwo byadushimishije. Se nk'umuryango umuryango muri make urumva ko tutameze neza mu ruhande rumwe. Twarabyakire kuko iyo umuntu yapfuye aba yapfuye, ntabwo byatubabaza cyane ngo tugomba kwiyakira. Twarabyakiriye, ariko mu bundi buryo nubwo twabyakiriye ntabwo mu mutima kaburamo agahinda, kuko Ndahimana yari umuntu dufatiye runini mu muryango. Na n'uyu munsi wa none iyo tumwibutse benshi ntitwabura kumwibuka cyangwa se ngo tubabazwe n'urupfu yapfuye, kuko yapfuye urupfu rukomeye cyane cyangwa se rubi cyane. Ntabwo abantu bazima bafite ubwenge buzima bwo gufata umuntu muzima waremwe n'Imana mu ishusho y'Imana bakamwica bakoresheje icyuma ndetse bakamukora ibya mfura mbi bimeze kure nk'uko twamusanze. Ni ibintu bikomeye cyane. Imiryango ikicana kuriya ndetse yari nabyo byabaye ku muvandimwe wawe, ubona byaba biterwa n'iki? Ese ni irihe somo bigusigira bo? Nkanjye nk'isomo binsigiye kugeza kuri uyu munota, isomo rya mbere byaba binsigiye mbese sinzi uburyo aho ngaho nabivuga. Isomo rya mbere rinsigiye ni ukugira ubushishozi cyane.
yaba ari bumwe tubana yaba ari abadamu ndetse yaba ari n'abandi bantu bose muri rusange no kugira ubushishozo cyane ariko isomo cyane cyane buriya twakagombye kugira ikintu cyo kubana neza mu mahoro kabone nubwo wenda se cyane cyane nk'abantu bashakanye baba bagiye bafite ibintu by'amakimbirane bigeze ntago bayakagombye kugira kuri natanga ubujyanama nkavuga ngo bakagombye gukora ikintu kidasanzwe cyo kuba nimba babonye bananiranwe bakagana ubutabera bukabasha kubatandukanya bagakora divorce ariko hatageze aho barengera ngo bagere aho bicana ntago ari byiza abana banya kwigendera babuza ababyeyi umwe yapfuye ariko na nyina arafunzwe ese bagiye kwitabwaho bate nk'umuryango mu ruhe ruhare nkatwe nk'umuryango ntago twatirana abana banyakwigendera cyane kandi natwe ari abana bacu tugomba kubakurikirana uko bwije n'uko bukeye tukabageraho na n'uyu munsi niko tubigenza tubageraho uko bwije n'uko bukeye tukamenya imibereho y'abana bariya banywese buri kimwe cyose turagikurikirana ntago twareka kubikurikirana baracyari kwa nyakwigendera ariko umuryango urabakurikirana cyane kandi bafite n'abandi bantu bo mu muryango babana nabo twashyizeho yes yeah.